right, JJ indirimbo nziza ya Diamond Platinums ari twinjije mu kigano The Extra. Umeze mute? Kuguma mu rugo bimeze bite? Ibintu ntabwo biba byoroshye, ari nabwo mbahaye ikaze buri umwe wese uri hirya no hino hatandukanye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo, aho uri hose wiyumvemo ikaza, tujye kubana nanjye Jacobine, tujye kubana rero muri The Extra. Ubushobora kwibaza ngo none se ko nta birori bikibango, entertainment ntigibura? Ntabwo bishoboka kwigibura, cyane cyane ko The Extra nyine tuba tuhakubere kugira ngo tumenye amakuru hirya no hino ndetse twifatanye namwe kugira ngo ugume mu rugo nyine n'ubundi ubahize izo gahunda, kugira ngo tuganire bimwe bitandukanye bijye bitandukanye bivugwa ku mbuga nkoranyambaga, bivugwa hagati mu byamamare abahanzi harabanze ari gukora. Hanyuma rero uratwandikira ubutumwa bugufi kugira ngo tuze kubana hagati muri kino kiganiro kuva gitangiye kugeza gisoje, turagenda tuganira, hari ibyo turi buganireho bivuga sho kuvuga ngo ni ibiki tugiye kuganiraho mu kanya, baradufasha badushyiraho scroll mu hasi ubundi turebere hamwe uko wakwibaza ngo ese byaryozwa nde cyangwa se byabazwa nde igihe abahanzi babiri batandukanye bashobora kuba bakora indirimbo zimwe cyangwa se indirimbo zisa, ibyo benshi bita ngo ni ugushishura, ariko buri wese akaba yumva ko iyo ndirimbo ari yiwe, byaryozwa umuhanzi wayikoze cyangwa byaryozwa uwayimukoreye, abenshi tubazi nka producers cyangwa se abatunganye nyine uwo muziki. Uratubwira uko ubyumva wowe nyuma yuko tuza kubona amakesi cyangwa se ibyagiye bivugwa mu Rwanda n'ubu ngubu bikiri kuvugwa kuri ubu ngubu, usanga abantu bari kubyibaza nse ninde watwaye indirimbo yundi, nyine biba ari ibintu bitangaje, gusa ntabwo ari ibyo turi buvuge gusa, cyane ko nubwo amakuru hirya no hino nyine nta bitaramo bihari, ariko hari n'ibyasubitswe dukomeza gukangurira Abanyarwanda kwirinda COVID-19. Uburyo bwose ubu leta idusaba kugira ngo twirinde icyo cyorezo, nawe ushobora kubukoresha ukaguma mu rugo kugira ngo wirinde ndetse urinde n'abantu benshi, cyane ko ntabwo umubare urarenga kuri uyu munsi, ntabwo urarenga abantu 19 mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Rero nibihagararira aho umuntu nabonye yavugaga ngo ubwo tugeze kuri 19, amen, ngo COVID-19 19 tukaba dufite n'abarwayi 19, please bishobora kuba bihagarariye aho ngaho. Rero ntago byahagarara kubera ko ariko bivuzwe, ahubwo bigomba guhagarikwa natwe tutajya kwanduzanya cyangwa se ngo tujye kuzireba abantu dukoranaho, nyine ntago ari ibintu byiza, tuba abasirimu twumvira itegeko. Yes, rero buri ibyo bihe nanone ushobora kuba uri mu rugo umunsi wose kuva mu gitondo mu gihe cy'ibyumweru bibiri bishobora no kongerwa, ushobora kumva umuziki, of course ushobora kureba filme, ushobora kureba gusoma ibitabo nibo bikunda bitewe n'ibyo ukunda, ukagira bimwe na bimwe nyine uhugiramo kugira ngo aya masaha akomeze yicume. Ari abantu basinzira kuva mu gitondo akavuga ati iminsi ibiri ishize numvaga imbaraga zashize kubera kwirirwa ndyamye. Kwirirwa uryamye niba utari gukorera mu rugo cyangwa se waburi no kuwakurira, ibyo ari byo dusa ntabwo wakorera amasaha yose, ugomba kugira bimwe na bindi nyine ukora kugira ngo bigufashe kuruhuka muri iyo minsi nyine n'ubundi kugira ngo ugume mu rugo. Rero hari ibitabo nagiye ndeba ku bantu bakunda gusoma, ibitabo byiza ushobora gusoma uri mu rugo, haba kuri internet cyangwa se uko unabifite, cyane ko ubu ngubu ntabwo turi kubona nyine aho twabigura, ushobora kuba ufite internet yawe ukajya gushaka ibyo bitabo ukabireba. Ibitabo byiza cyane, hari igitabo cyitwa The Notebook, gifite na filme yacyo, ni igitabo kimaze imyaka myinshi ariko it's a romantic, abantu bakunda nyine filme cyangwa se inkuru z'urukundo icyo gitabo gishobora kugufasha. Hari Born a Crime ya no, icyo gitabo nacyo ni sawa cyane ku bantu ba South Africa, ni story ivugwamo kuba baracitse biriya byirondaruhu rwabo, rero ni story nziza ushobora gusoma ikakuruhura nyine muri mu gihe wumva wabuze ibindi byinshi ukora ibindi. Ushobora kureba filme, hari filme ubungubu nshyashya yitwa Queen Sorrow,
nayo niyo muri South Africa ni filme nziza cyane ushobora kwisha kukayireba. Abantu bakunda nanone romantically always bridesmaids. Iyi movie ni movie. Mwishaki. Hanyuma abantu bakunda action ushobora kureba Suspension Confidential. Abantu rwose mugerageze muri koreshe imbuga nkoranyambaga kugira ngo bitabarambira. Bikabaviramo nyine guteshuka ku mategeko twahawe. Ikindi rero uyu munsi dufite indirimbo nshya. Abahanzi nababwiye ngo mwabahanzi mwe mudufashe muri iki gihe muri mu rugo noneho mwicare mujye mu nganzo. Ubu ngubu niteguye nyuma yo kuba turi mu rugo nyine nta kindi kiri kuduhuza mu mutwe niteguye kubona imizigo. Wewe bimeze bite? Niteguye kubona indirimbo nyinshi kandi nziza zanditsemo amagambo meza kandi atekerejweho inkuru nyinshi ubu ngubu abantu bari kuzibona. Cyane ko nabahanzi benshi noneho ukuntu abahanzi rero banezeza ujya ubona ukuntu abahanzi haba ikintu bugahita bagikoraho vuba vuba. COVID-19 hari abahanzi benshi bari gukora kuri iki cyorezo badukanguriye nyine n'ubundi gukomeza kwirinda ni ibintu byiza cyane. Tukiri ku bitabo ari igitabo cyitwa Managing Your Emotions cha Joyce Meyer ku bijyanye n'imyemerere and the Bible is near you cyangwa se na Bibiliya abantu mukunda Bibiliya mu gusoma ushobora gusoma Bible ushobora gusoma Quran ndetse n'abajya bayisoma batari kuyiga simbizi. Hari abakunda ibijyanye na business ushobora gusoma igitabo cyitwa Rich Dad Poor Dad cyanditswe na Kiyosaki. Shobora gusoma ikindi gitabo cyitwa Good to Great and the Bread Your Last cya Collins. Ibitabo rero ni ibitabo byiza cyane n'amafilme ubundi ukareba The Extra ubundi ukareba BTN ushobora gusangaho filme ushobora gusangaho amakuru ushobora everything on BTN TV. Rero muri uyu mwanya nkuko mubimenyere mu muzi ngo turabagezaho indirimbo cyacya n'indirimbo yasohotse kuri uyu wa gatanu nyine washize ngo turi ku wa mbere. Hashize iminsi mike ndatekereza nubwo ni itatu umunsi ni wa gatatu nsohotse ku munsi wa gatanu video nziza cyane ariko bari babanje gusohora audio ariko video nayo ni video igaragara neza ni video nziza ugereranyije nyine uko bagenda bazamuka ni itsinda ryitwa Juda Music uko bagenda bazamuka nyine mu miririmbire yabo ubona ko hari icyerekezo reka mwanze muryoherwe n'indirimbo amashyushyu ya Juda Music ubundi tuze tuganira kuri ibi ngibi n'ubundi byo muri kubona kuri eka yanyu utubwira ngo byaryozwa nde sorry ninde wabihorwa hagati ya producer cyangwa se abatunganya umuziki ndetse n'abahanzi babiri basohoye indirimbo imwe ninde ugomba kubizira kuko nkatwe ubwacu twumva nyine n'ibintu ntabwo ari byiza kuko uba wibaza ngo inganzo zarabuze se ku buryo abahanzi bashobora kuririmba amagambo amwe bakaririmba indirimbo zimwe nyuma y'iyo ndirimbo rero turagaruka tureba na proof iyo mpamvu nabivuze impamvu utwereza ubutumwa bugufi kuri iyo nimero 0786 686 8 3 amashyushyu Juda Music. Mwayibonye rero indirimbo nziza cyane amashyushyu Juda Music. Abahanzi bacu nyine nubwo ibyorezo babikaza ariko hari izo muba mwarasize muri stu ariko zaburaga nk'iminsi nk'ingahe mugerageze rero mudufashe musore ibyo imizigo izo ngoma mwari mwaratubikiye ni indirimbo nziza cyane rero ari itumye noneho tugaruka utwandikira ubutumwa bugufi. Nakubwiraga ngo biryozwe nde hagati y'abatunganya umuziki mu gihe abasohoye indirimbo cyangwa se ibihangano bisa ku bahanzi batandukanye asubira ibyaryozwa nde hagati y'umuhanzi n'abatunganya umuziki mu gihe basohoye ibihangano bisa ku bahanzi batandukanye. Ibyo ngibyo ushobora kwibaza uti ni ibiki
ariko mbere yuko ngiri icyo mbisobanuraho hari kesi yabaye mu minsi yashize n'umwaka ushize yego mu mezi nyine yasoza umwaka wa 2019 ariko tubanze turebe indirimbo naremewe wowe ku mpande ebyiri ku bahanzi babiri ubundi turareba n'indi itumye mvuga ngo ibingi biraryozwa ndi mukomeze munyandikire mu mbwirizi indirimbo n'indirimbo zaba imwe yakozwe n'abahanzi babiri ikorerwa ahantu hatandukanye aho Ivry avuga ko ari we wayanditse mbere and then kubera ko yahinduye producer cyangwa se uwamutunganyirizaga nyina amajwi y'indirimbo cyane ko amashusho mubonye ko atarasohoka ni relax video nyuma akaba yayihereza undi muhanzi ariko nubwo yayikoze bagakora copyright undi akayisubiramo akayikora nyuma nyine kubera ko cyari igihangano cye aha tukibaza ngo ese biraryozwa nde umuhanzi ayisohora nyuma avuga ko ari ye yari yarayikoze mbere ariko nta gihamye hanyuma wayikoze ubwa nyuma cyangwa se bwa mbere iyo twambashije kumenya bikaza kugaragara ko ngo atari yahubwo yayibye cyangwa se yayibiwe cyangwa yayiguriwe nabyo birashoboka cyane ko ashobora ngo kuyishyura umu producer nanjye ntago ndi kubihamya ahangaha nibyo abantu benshi bavuga wowe uraduha igitekerezo cyawe rero kuri izo nimero zikurikira ubundi utubwire wowe ubona bimeze bite ibingibi byatumye ntekereza impamvu nabitekereje nuko mu minsi ishize mu mpera z'icyumweru gishize nibwo hagaragaye iremaze iminsi ibiri itatu kuri YouTube channel bayaplodinze indirimbo yitwa ibirenze ibi umuhanzi ukizamuka witwa Gloria Buji ya yakoze iyo ndirimbo rero and then ariko mbere ho ibyumweru bibiri twe tumaze kubona indirimbo ya Charina Nina yitwa uko nguko n'amagambo ameze uko nguko mukanya nayo barayidushiramo urebe ko harimo itandukaniro rito cyane kandi ugasanga aba producer cyangwa se abazikoze ntaho hantu ntago ari bamwe nubwo ku ruhande rumwe ushobora gusanga hari abavuga ko iyo ndirimbo ye yarakozwe n'umuntu umwe bagirana ibibazo bakayireka hakazamo beef ariko izo beef nazo ntago ntekereza ko zakabaye ziza mu hagati y'ibihangano turareba iyo ndirimbo nyuma mukomeze mutwandikire mutubwire nyuma ya corona tuzamenya aba bahanzi ubundi bo bimeze bite byifashe bite ubungubu no kwirinda nta n'umuntu tugomba kwegerana indirimbo ya Charina Nina katuba ariyo duhera kuko ariyo twabonye mbere hanyuma mwabibonye rero ni indirimbo ebyiri cyangwa se ni indirimbo imwe niko wabyita ihinduyemo akantu gato cyane beat ego n'amagambo ntago asa yose ariko idea ibintu byose ni kimwe wakwibaza ngo uyu muhanzi yakoze indirimbo ryari ubwo abivuga we avuga ko indirimbo yikorenye na Izopro ari wamufashije kuyandika cyane ko yari asanzwe akora umuziki we muri Uganda nago yaramenyereye nyine ko mu Rwanda bakora gute hanyuma management cyangwa se manager wiwe cyangwa se umukurikiranira inyungu mu muziki we avugana na Izo bavugana uburyo nyine bwo kuza gukorana nawe baramwishyura producer arandika arambwira ati mu idea ati ubushobora gukora ino ndirimbo mu byukuri ntago avuga ko iyo ndirimbo ari we yagiye muri studio yayanditse ngo agende avuge ngo nshaka njyewe beat cyangwa se nshaka melody mfite amagambo yanjye yaba yaramufashije byose hanyuma avuga ko hashize umwaka kuko umwaka urarenga avugaga ko indirimbo bayikoze mu kwezi kwa mbere umwaka ushize 2019 ariko kubwo nyine ubushobozi buke bwaba upcomings atinda kuyisohora cyangwa se kuyishyira ahagaragara ariko yari ikoze and then Charina Nina bo bavuga ko imaze imyaka myinshi ari indirimbo bamaranye imyaka myinshi ariko ubu ngubu bakaba nyine bari bwo bayishyize hanze niho bayi releasinze ukibaza ngo ese ninde wakoze ikosa cyo kwibaza ngo ni ngo Izopro avuga ko iyo ndirimbo ataranabizi ko ihari cyane ko atigeze abakorera ntigeze akora Charina Nina ikindi gitandukanye ibiri ku ba producers babiri yes ni uwakoreye ba Charina Nina ni umunya Uganda akoreye muri Uganda uwakoreye Gloria ni umunyarwanda
tukibaza ngo ni nta nubwo ari mu gihugu ese aba producer mujya mu curanga cyangwa se mugashyira hanze ibihangano by'abahanzi bo ubwabo batarabishyira hanze kuko nshobora no kujya muri studio bishobora kwibwa dabishobora kwibwa cyane ko ubu tarabishyira hanze nta na copyright yabyo ufite twandikira utubwire nyawe n'abantu muri kuduhamagara mwihangane komeze wandika ubutumwa ndabusoma ariko numpamagara ntago ndi bubone uko nkwitaba hanyuma utubwire ngo wowe wumva hagati z'indirimbo twamaze kumva indirimbo ebyiri hagati nyine nika yabayeho bwa mbere igirasubiriye mu gihe kitagera n'icyo nyuma y'ibyumweru bibiri asohoye indirimbo avuga ko ariye n'ubundi atarabizi ahubwo yibaza uko iyo ndirimbo yakozwe nabo bakobwa cyangwa se Charina Nina n'ubundi kandi bo bataziranye ikindi yarayishuriye aba producer umuntu ashobora kwibaza ngo producers bahuye bate sho kwibaza ko bari barayikoze bakayigurisha cyangwa kuko ibitekerezo ntago byabura dear friends na ibyo byo ntago nabyemera none abis ayisohora rero nawe amaze kubona ko bakuru be cyangwa se abamukuriye nyine mu muziki ari bo Charina Nina bamaze gushyira hanze indirimbo ntago gize ubwoba bwo kuyishyira hanze uzina uko imeze nyine yes avuga ati ubu bwari bwo buryo nyine bwo wari wo mwanya wo gushyira hanze iyi ndirimbo rero ntago byampagarika uri kubitekereza gutura twereza ubutumwa bugufi ubundi tubwire hagataho tugenda dusoma ubutumwa bwanyu Kwingwe yanditse ati salama ni merci ku gisozi njuko mbyumva byaryozwa abahanzi kuko producer we icyo akoze iyo akoze indirimbo ahabwa mane kandi ntabwo yayanga thanks banje ukibaza umuhanzi se yahuriye he nundi ku buryo yamuha proje cyangwa yamwumvisha ku ndirimbo yatarayishyira hanze cyangwa akayikora nyuma ntago tubizi mwoje ntago nta gitekerezo mbifiteho ahunda ati nge ndumva ari umuhanzi uba utaba waranditse icyo gihangano cyangwa waracyandikishije Tamakuru ya wish a good day and request a song named Shioke. Ndirimbo turareba nibiboneka. Onda ati turabakurikiye kabisa bibaye byiza tubwira amazina naho uherereye byaba byiza kurushaho ati timwabayikora murakoze nabayikora ni Zake Kayonza Mucucu. Urakoze Zake abayikora gute? Abayikora babahanzi cyangwa se abayikora baba producer cyangwa se nyina batunganya uwo muziki uratubwira ngo abayikora ibibeze bite ndati ni Claude kuri mahoko izo zose zirasa rwose bashake abazibye bahanwe thanks ndi kukubaza uri kumva byaragenze gute kuko impande zose uzibajije ukavuga we wumva byaragenze gute kugira ngo indirimbo yawe kanaka cyangwa se iritsinda ribe ryarayisohoye cyangwa ryarayishyize hanze bavuga ati nge ntago mbizi indirimbo icyo nzi icyo mpagaze nuko indirimbo ari yanjye ibindi ntumbazaho yabipfuye nawe umubaze wabazundi Tinaje ntago mbizi icyo nzi nuko indirimbo ari yanjye uri kumva byaragenze gute The extra new chili show. Tocha muri the extra I'm still Jacobin wundi tubane utwereza ubutumwa bugufi. Anditse tibanyita tuyambaze mbona makosa arayo umuhanzi gute urana dusobanurira umuhanzi gute. Niba umuhanzi akubwira ko indirimbo ari ye umuhanzi wese arandika Kubera iki se wumva ko ari uyu muhanzi uratubwira uburyo nyine ari ayo umuhanzi kose nayo umuhanzi mu buhe buryo cyane ko n'aba producers niba ashobora kumva indirimbo twaciye tubona abantu benshi bashinja gushishura indirimbo z'abanda kandi akazi butanga zizu nawe byagiye bigaragarwaho cyane ko afata indirimbo yahurijemo n'abahanzi benshi zikaba ari inshishura cyangwa zizu yakoze de abandi
icyo gihe ntago bivugwa ko ari umuhanzi ashobora natarazumvise ariko aba producer ndahamya ko ari bo bantu bumva beat nyinshi kandi gata yumva ko yayumvise hit kuko yumva nawe kugira ngo akure hirya no hino ubumenyi agomba kumviza andi nyinshi cyane rero kugira ngo azitandukanye biba ngombwe rwose ntago ntekereza ko umu producer yakora atabizi andi turakwemera turi kimisagara abantu bari kimisagara mwese ndabasuhuje mu kivandimwe ati nitwa Fatuma ubwo birabazwa uwabakoreye indirimbo ati gusa ni uwo muhungu kuvuga ya Ivre gute utari uwo ati hey ni sandi kimisagara na foresha nakundi okay n'ubwo numvise message arutanze warushatse kuvuga ati ni makonte guturuka ikabuga nge ndumva nta ugomba kubiryozwa kuko nta uziranye n'undi kandi bose babari bari mu kazi nta ugomba kubiryozwa gute ubundi tuziko n'impanga ari impanga ntago ziba zitekereza ibintu bimwe nyine ngo ibi ikintu ntekereje nima mfite impanga ngo nawe ari kwa bagitekereje n'izina ibintu byose bigahura ipfa kwizana gusa simbizi ati bonsoir BTN je vous aime beaucoup c'est Marcette Kayibanda depuis Goma RDC je vous demande la son de chanson ok dirimbo Tisalam Mbeneza merci ni Sonia makosa abara y'umuhanzi gute uratubwira amakosa nayo umuhanzi utubwire n'uburyo ara y'umuhanzi so umuhanzi ko yavuga ko nge bungo bu nta ruhande ndiye kuko buri wese abavuga ko indirimba ari yiwe ati kandi narayikoze na ishowe amafaranga yange producer navuga ati ntanje ntago nzi ko byagenze si nta nubwo ndakorera abo bakobwa ariko nyuma yaho akaza utuntu twutu beef ariko beef nazo ntago zatoma utanga ibihangano by'abandi ti miliyoni twa brandi icyo kibazo cya Charina Nina na Gloria uko mbyumva nge uko indirimbo ni ya Gloria then aizo akayigurisha naba Charina Nina kuko ari abastar kandi akaba ari umu upcoming artist ikibazo kiri kuba producer kuko ni ubu z'igihangano cy'umuhanzi merci beaucoup andi wambaye neza merci blandi ibintu uvuze ndabyiga actually aza kuba ari ya yuyu mukobwa nakombize hanyuma avuze ko nyuma akayizo ashobora kuyigurisha kuri bacharina nini se yigurisha gute bacharina nini bavuga ko indirimbo imaze imyaka irenga itatu igera muri itatu bakiri kumwe na manager wabo muyoboke hanyuma Gloria bakavuga ko iyi ndirimbo yatangiye kuyikora mu kwezi kwa mbere no kuvuga ngo imaze umwaka umwe abandi bakavuga imyaka itatu turafata ku ruhe ruhande uri kumva byaragenze gute ati shari Jacobine I love so much ni Kate nanjye ndabakunda cyane Kate I love so anyway ndumva makosa ari aya pro gute pro afite icyo kibazo ko yavuganye na manager wa Gloria bavuganye avugana nyine n'ibiciro by'amafaranga tere dufashiriza umwana akora indirimbo ko n'ubundi aje mu Rwanda aramufasha kwandika ariko ibyo nabyo bishobora kuba fakturata bitekerejeho ati mwiriwe ni kavuga nyinku ntuye igahari nkundi ikiganiro cyanyu ndakunda cyane mugoroba mwiza namwe mugire umugoroba mwiza cyane ati ni Rene Kagugu uko mbyumva ibibazo biri kwandikisha indirimbo cyangwa bakora indirimbo ndavuga ba producer kuko ntago niyo mwaba muri impanga mwategereza kwandika indirimbo imwe voilà namagambo aramwe pe ndumva ikibazo ari abakora indirimbo producer ndabana muri mu majwi nitwa gato ndi mu mutara aba producers nibo bakurikiranwa kuko bagurishije indirimbo ku bahanzi batandukanye ati ndati nitwa usina ikibazo ndumva ari icya producer
andi Omar Rubavu majengo byazwa cyangwa se byaryozwa ababakorera man iyo haje umushyo ki umuhanzi nago abisoje mushaka ko indirimbo yimugurisha yihuse cyane ko akiri mushya bakayiha ukuze mu kazi nibyo se indirimbo bajya bazigura Timire neza nitwaje home iyo ngomba ni umukobwa ahubwo yaragurishijwe payby mugira umugoroba mwiza ana yanjye ina byo kugurishwa Tio waryozwa ni wakoze izo ndirimbo ni Kelia Imasaka urakoze cyane Kelia ati muyoboke niwe wakoze ikosa kuko Charlie na Nina bakoze bari kumwe ubu niwe mu manager wa mudada w'ikimero cyiza ndi Chris ntago avuga ko ari we manager kicyo rwose uratubeshye muyoboke ntago ari we manager ati mezute jacot tiyagiye ni Christine ndabakunda Christine mahoko kibazo ni pro wa mbabariye ye indirimbo turaza kureba ko bishoboka hanyuma titi se ibintu bya metero urana ntago byavamo ati nitwa code icyo nzicyo ari aizo bakunda kumwiba kandi muhanzi ukizamuka ntago yapfa kwiba indirimbo kuba hoko umuhanzi ukizamuka yapfa kwiba indirimbo kandi abastar nta mwanya baba bafite yo kwandika indirimbo ubwo nawe gute se nta mwanya baba bafite kandi ariko kazi kabo ahubwo baba bugomba kwandika nyinshi kurenza n'abakizamuka baba bafite experience baba bafite umwanya nyine baba barabifashe nk'akazi kabo kuko bibinjiriza bagakwiye kubikora ati nitwa Irene ndi nyabisindu cyo kibazo cya Evelyn Aline sano indirimbo ni Aline sano yo wayibanje nawe ni ko abyumva Brandi rwose ati ni brand ugarutse yumva nta kibyemeza ko bacarine bayimeranye 3 years ahubwo producer barayigurishije kuko Aizo yakoze byose kuri Claudia ari mu Rwanda bacariba barayigura bajya kuyikorera Uganda ikibazo ni cya producer pe producers ubutumwa ni bwinshi cyane ariko yo habaye iki gikosa nkiri ngiri bwa mbere abahanzi na mwagakwiye kuba nyine mwakwikosora ahanga uvuze ngo igurishwa abahanzi bakizamuka nago abahanzi bakizamuka bashobora kugurishirizwa ibihangano nanjye ntago ndi bubyemere cyane ko ukubyabaye twarebye kese byiri ya Ivry ndetse na Rune Sano ntago Ivry niba ari indirimbo yiwe ariwe wayitangiye mbere ntago Ivry niwe watanze mu muziki Rune Sano rero ntago yakabaye ari upcoming rero ntago ari ikibazo cy'uko bari upcoming cyangwa ari umustar byose bose sinzi ko birashoboka ariko ukibaza niba ari ba producer cyane ko mwagiye mubigarukaho cyane bagakwiye gukora ibijyanye nyine n'akazi bakora bagatunganya umuziki abahanzi yamubwiye ati iyo ndirimbo ndumva irimo rwose ntago ari yawe ari umutangazamakuru cyangwa se umunyamakuru umwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda indirimbo itari nyarwanda cyangwa inshishurano yashishu ntagaze ikina ubwo rwose namwe ujye ureba bavuge wa muhanzi wenda bona wenda yasubiwemo cyangwa agiye no gukora ibintu bitari byiza yego ntitukarebere ku mafaranga gusa ahubwo tujye turebera n'ubwo tubihereje cyangwa se CV yacu imezite ntugarukire ngo abantu barareba kubera ko nishyuwe ngo indirimbo nishaka ibembi ntago ari ibintu byiza cyane hanyuma mu gihe tukigera ku musozo baturebera indirimbo iyo ariyo yose je indirimbo utubonera yo kurwanya coronavirus nibagiye gushyiramo iyo ndirimbo ngo mwumve ubutumwa mwongera mu bwumve neza turebe iyo ndirimbo hanyuma turagaruka dusoma ubutumwa bugufi cyane ko n'amasaha bagiye kugenda ubundi duhite tureba ubutumwa bugufi bwanyu bwa nyuma ubundi tubasezera indirimbo imwe ya COVID-19 Redizim bati cyandura kitarobanura guma mu rugo rero urinda abantu benshi wabura umwana wabura umukecuru wabura umusore w'inkorokoro wabura inkumi wa everyone nta muntu ukirebera rwose izuba hanyuma reka turebe ku butumwa mwatweje kuri WhatsApp ati hey see scientific
amakosa na ya producer kubera ko abona indirimbo nyinshi rero ikibazo ni cy'aba producer ndirimbo nyinshi gute wakwibaza nshaka kwibaza ngo indirimbo nyinshi abona gute cyane ko atigeza akorera abajarina nina ni kwavuga ati salama biba byakozwe na producer wanje okay hey btn ati umva sis turakwemeranye ndumva biri inyuma ari producer hey na polineri kabuga urakoze cyane polineri ati bonsoir de extra du soir subiritse mizo ndirimbo ujya kuzishaka hanyuma ku butumwa busanzwe nabwo mwanditse cyane ati ngo aje gusuhuza kamwe ka promosi ati bonsoir amazina ni Fiona Nyagatare ndasuhuza isimbi arasaba indirimbo ariko iyo nayo ngo ubundi butumwa abantu ari gusaba indirimbo mutanga ubutumwa tanga ubutumwa cyane ati batarina nina bashobora kuba barayibye uwo mukobwa cyangwa we akaba yarayibye cyangwa bikaba biri hagati y'aba producer ni minyone ingoma pe urakoze cyane minyone utumwa mana yanjye ati nitwa Samuel ndumva Gloria ari we wayishishuye yashakaga hiti eh oyu waje ngura ati yashakaga hiti ati natasi njewe uko mbyumva bose bakoze amakosa kuko ni ntabwo baziranye aba producer ni babira ahubwo umvikane baharirane niko mbyumva murakoze umvikane baharirane tu kintu watawe washizemo amafaranga biragoye cyane kuba waharira umuntu kugihangano wafashe umwanya wawe wafashe amafaranga yawe ibintu byo byose n'ubwenge bwawe ugashyira kuri projet warangiza ukavuga ngo ni ibintu yari hatayesha ati wabari cyane twa ndirimbo ya corona ntimuyibonye mwesera ntimwayibonye ndati ni Simioni na sho uko mbyumva aba producer nibo bireba murakoze hanyuma amasari kutugendana andi ati salama sister wacu ndagukunda cyane kandi ndagusa iby'abanzi ni imitwe baba bagira ngo bakore hit bavuge no mu upcoming nabo babona ari gahunda bapanze ngo social media imenye ko ibamenye nomar siruka ati unsurize inshuti yanjye bita gisuperi ko bikunza Gisuperi namusuje hanyuma mbashimiye uburyo twabanye namwe ibitekerezo byanyu ni byiza cyane icyo navugaho kuri izi ndirimbo ntago ari ibintu bishimishije guhora muri ibi nyine bakoze hirya no hino wakwicaye niyo mpamvu natangiye mvuga ngo mufite umwanya wahageje mwa bahanzi mwe wo kwicara mugakora indirimbo mugahanga mukajya mu nganzo kugira ngo wenda iki ni ubuzima busanzwe nibwongera kubaho nyine nta hantu wagifunzwe iki cyorezo n'ikimara kuvaho muzaduhereza ibintu bizima atari uku ngoku nyine ibyo bita gushishura cyangwa se gukora ibihangano by'abandi cyangwa kubishyira hanze buri wese akabyikubira abyikwegera cyane ko aba producer rero namwe mujye mukora attention cyangwa se mwite ku bihangano murimo gukora kuko ntago ntekereza ko niba uvuzwe kabiri ko wibye indirimbo cyangwa se wavuzwe ko wibye indirimbo umuhanzi ngende umuhanzi ntago nshobora kuza kugukoresha ibijyanye n'ibyo bakuvuzeho wawiciye izina ya rero nibyo navuga mwakoze kubana nanjye I'm still Jacobi the extra iyi niyo yari show twari turi kuri muri aya masaha wakoze kubana nanjye wakoze kohereza ubutumwa bugufi nshimira Jeff ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Trésor nshimira n'abantu bose bamfashije kugira ngo negure nyine iki kiganiro nkibagezeho hanyuma tuzasubira ku munsi muri iki cyumweru cyose turi kumwe tusubira tuvuga ku buryo noneho tubayeho the extra see you next time